ubu inkuru irashyushye iyi mihari ariko ubundi mubahe ariko Kongo abari bafatanije gufata Kongo bacitsemo ibice umuremu 23 yego ubu rero amabanga yose tugiye kuyumva kubuntu nagiye Kongo eh aturi cyakabeshya beshya abantu ukicara ukikora ibyabarungi aturi kusuzuguza abantu ati aba abancungira umutekano wababwiye amatiku ubwo no kuvuga ngo aba ba generali bose babaye injajwe pardon kuko umwe yasohotse avamo mugenzi we umwe ni generali undi ni koloneli yego undi atabasirikare bandinda bacungira umutekano warabafashe ubabwira amagambo nkabona bamvuye atabana banjye nabo mwarabahinduye ntibakitwa izina ryanjye aho urumva yego hari gushya ikongo nimba hari ibiganiro maze iminsi numva ni ikongo iyo ntumvise ikiganiro cy'ikongo ndarwara ndwara muzunga bikizunguza bikiborongotana ukagira ngo Kongo ishyamba si ryeru muremu venituruwa ni nga somera ndaje mbuye n'inkuru ya cye ubwo bivuze ko rero wasanga Tshisekedi yaregereye uyu nguyu akamubwira ati nyamara wowe ibyo se nabyumvise nyine ntiwabyumvise ariko buriya reka nkubwire strategy yo kugira ngo babahashe ruku bacamo ibice ruku dore icyiza yego umunyarwanda niwe wavuze ngo jya uvuga ibyo wabonye ibyo utabonye cyangwa utumvise ibyihorere ukurikije nimba bose bari bafitanye umugambi umwe ahangaha makenga ntaravuga kuko hari n'amakuru hari ngo icyo kiganiro ngo mwabonye ngo cyashutinge ibyo sinabivamo ikihe iki se twabonye yehehe babarira ariko se none se sinibura reka nkubwire data yampaye agakenyero nkenyeza mawe n'ikendi ngiye kugutuka mana we itukire kumbe ikiganiro gikorewe muri Kongo yagikorewe muri Kongo ngo acunzwe nani muri Uganda ngo Uganda niyo yamuhaye abamucungira umutekano uyu munyarwanda yarambutse ajya muri Uganda gukora ikiganiro nk'uko nabonye hari bavuga ko bagiye muri Kongo gukora ikiganiro ariko bitari ibyo ngo cyakorewe ahandi hantu ahubwo nkeneye kumenya ahantu cyakorewe atari muri Kongo ni he ko ari umunyarwanda yagikoreye dukomeye yewe sha nuko ikongo bihagaze waba ikiganiro mva kirimo show ari kuza abantu bivamo icyo nkundira imana mbashaka ko amabanga yanyu rero muyavuga nanjye nkaza nkayaryohamo nkayavuga koko nkayivurugutamo faya faya ngo hari gushya muri Kongo muri Muventura ngo zabyaye amahari ahubwo aya mahari aracogozwa nande dukeneye abafite amazina yitwa bancogoza bancogoza muri buze mucogoza ibi bintu aya baze nyine batubwire kuko koloneli Kayina ari kwanika Muventura gutya agashyiraho ariko nabo ngo baramusuzuguye utaragira ati bite gutabara mutabazi wacu yesu aha birasaba abacurabwenge injiji n'abanyirangiyo bigiye muceceke mwumva aho ingoma zivugira nanjye ndahari ndara kuri interinete nkanuye buriya nta yutube ntumva zibaho ariko iyi niyo ndi gufana muri iyi minsi ati noneho ugasanga bari kurenganya umunyamakuru wagiye kumukoresha ikiganiro umunyamakuru wamukoresheje ikiganiro ikosa ni irihe afite ko ari namwe mwamutumye batari koko tutacyumva Kayina bati ni amakuru ya Kayina muri Muventura watirikanya ashake ayazanye mu mutera amabuye umunyamakuru ikosa afite ni irihe ati umenye ibanga aramaze none se urarenganya umunyamakuru cyangwa uwamenye ibanga umunyamakuru ararengana aba rero nimba bari muri revolution nibicare baganire bahindure system naho kujya guterana aya ndongo no kujya kuvananamo ati wowe uraniya aturansuzuguza ati ungende no kumbwira ngo ncuruza amagi
ati mukicara mukivuga ngo turye imireti nyigaburire nde nyisangire nande bari umuntu abanje nahambyaho atari ko muza abana bari ku gikongo ati iki kiganiro cyakozwe ibi mbikunda ko Uganda cyakorewe mu Uganda hari n'ikindi yewe kishobora kuba cyarashutingiwe Oh yes. Narinzi ko kugira ibanga ari byiza we. Hey! Hashwana bakundanye. Hangana buzuye. Ntabwo ushobora gushukana n'umuntu mutashuditse. Na kintu niki na kimwe muriyo. Bivuze ko rero niyo mambu. Ndi gufana Kaina na Makenga. Mushirane hanze. Niyumvire. Nkunda matiku ne ariko ubundi nyine nuko hanyuma ntegereje pati tu ubuntera kaje oya ashobora kuzahita akubwira ati burya biriya byose mwabonye mana we simari ngende mu matora hose jye ndahari ndatandaraje kuko mba ngomba kuzanira abantu inkuru aba bantu nibaticara ngo basotinge ibazo byabo MVN turuwira baraza kuyicishamo ijisho baraza kwicishamo ijisho cyane nicyo ngukundira ubundi aho muri Kenya rero muri Kenya naho uwitwa William Ruto baramukubitaho bukeye yari yaranze kumvikana n'urubyiruko oya urubyiruko umva ukuntu bimeze urubyiruko rw'Ikenya ruri muri manifestation ndibaza ni imyigaragambye bari kwigaragambye bavuga ati urubyiruko turakennye urubyiruko na bintu dufite imisoro yongereye imisoro mwongereye ibintu birahenda ibintu birahenda urubyiruko rero rwavuye mu mazu ruri kujya mu kazi rwo gukora manifestation ababyeyi bagasigara batetse bakagenda bagiye kurya bakagaruka mu kazi rero uwitwa perezida William Ruto yaho baramutera kuri perezidansi aragira ati njyewe nka perezida wa Kenya ndemera gushyira agapira hasi nkaganira namwe oya nataganira nabo harashya da k'inkuru nyifite yewe reko bana we twebwe iwacu ntanyigaragabye yemewe itateguwe ni mwakuriza imisoro mwakuriza ibiciro tuzabijyamo turajyamo uwo binanira subira iwabo nyakariro cyangwa uwo bizananira azajye bitabagwe bitewe n'aho uturuka cyangwa ugirwa amagana la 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 cyangwa urubyiruko rwahagaze rwisiga isenda bisizivu bagize batya bajya barakunda ngo muratera ngo tuyagaze ngo natwe dufite umunwa ati turababwiye gute mwuriza ibiciro gute mwuriza imisoro bayobowe nande rero bayobowe n'umunyarwenya ukomeye muri Kenya witwa Eric Omondi Eric ni ubayoboye ubu hano mu Rwanda twayoborwa n'uwe munya munyarwenya uyu ariko ntamyigaragambye twayemewe biramutse byemewe perezida wa Kenya Dr. William Samoei Ruto yatangaje ko yiteguye kuganira n'urubyiruko rumaze iminsi rwamagana umushinga w'itegeko ryo kongera igipimo cy'imisoro ku bicuruzwa na serivisi zimwe na zimwe uyu mukuru w'igihugu ubwo yiyamamazaga mbere yuko ajya ku butegetsi muri Nzeri 2022 yabwiye abanyakenya ko azagabanya igipimo cy'imisoro anashyiraho ingamba azagabanya ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru cyane bamwe mu banyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo Raila Odinga n'umudepite Babu Owino na Kalonzo Musyoka bagaragaje ko perezida Ruto yabeshye abaturage azamura ibipimo by'imisoro kandi ko ubuzima bwatangiye guhenda aha mu gihugu cya Kenya mu ntangiriro za 2023 Raila Odinga Owino Musyoka n'abandi banyapolitike barimo bari mu ihuriro Azimio ra umoja ry'imitwe ya politike itavugwa rumwe n'ubutegetsi bahuriye n'abaturage mu myigaragambyo ikomeye yasabaga perezida Ruto okwegura Odinga wari usanzwe akangurira abaturage kwamagana ubutegetsi kuri ubu aracecetse
bitewe ahanini nuko ahugiye mu gushaka ibihugu bizamushyigikira bizashyigikira kandidatire ye mu mwanya wa perezida wa komisiyo y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe isanzwe ishyigikiwe na Ruto. Abanyakenya biganjemo urubyiruko rukoresha imbuga nkoranyambaga bahamya ko nta mutwe wa politike bashyigikiye. Tariki ya 18 Kamena 2024 batangiye imyigaragambyo bateganyije ko izamara icyumweru. Impamvu nyamukuru yatumye bahaguruka n'uyu umushinga mushya w'itegeko bahamya ko ari umutwaro ku buzima bw'abaturage. Nubwo uru rubyiruko rwakomeje iyi imyigaragambyo ntabwo byabujije abadepite mu nteko ishingamategeko ya Kenya gutora uyu mushinga, narwo rwarahiriye gukomeza kwigaragambya kugeza igihe perezida Ruto azafata icyemezo cyo gusaba ko wateshwa agaciro. Perezida Ruto kuri uyu wa 23 Kamena 2024 ubwo yari yitabiriye isengesho muri diocese ya Nyahururu ryateguwe na Bishop Samson Mburu Gacadi yatangaje ko azaganira n'urubyiruko ikibazo cyaruteye kwigaragambya. Yagize ati umuhate n'ubumwe urubyiruko rwacu rwagaragaje mu gukurikirana ibirebana n'ubuzima bw'igihugu cyacu bintera imbaraga. Tuzahura nabo tuganire ikibazo cyabo maze twubake Kenya nziza ya buri wese. Kugeza kuri uyu wa 22 Kamena hari hamaze kubarwa abantu babiri bapfiriye muri iyi imyigaragambyo, abarenga 200 barakomeretse abandi 100 batabwa muri yombi. Ngaho kwa Kenya cyangwa se kwa William Ruto. Kenya! Perezida yarebye ati gihugu ko ari urubyiruko ndagirane. Bati murakundebera neza muri kurebera mu madirishya mukabona nta babyeyi bari mateshwita. Bati muri kurunguruka nta bakambwe barateshwa. Ati nimwongere murebe neza bagakuraho. Bati mwimwe bati ndabizi amadirishya yanyu amwe bari abari fime. Nimuyafungure neza mukureho mushyireho rido dijuru. Mundebere neza. Ati nizo rido nimuzikureho ikenyari gushya. Aho rero ni muri Kenya. Akuye habana n'urubyiruko ati. Oya aka karere ka East Africa duherereyemo. I Burundi nabo bati ndi muri Kenya. Nawe reka nze ndagukoze i Burundi bati abatemera iterambere ry'i Burundi cyangwa icyerekezo cy'u Burundi abo ni abakozi ba Satani. Ay, Satani afite birohera mu gihugu mu batemera ibigize ariko Kenya nje nashimye urubyiruko rwaho. Aho ni sawa rwose. Twebwe iyo hari ibibazo bihari twandika ama petition paper buri tukajyana mu nteko barayiseshe ariko inteko ya mbere izaterana nzaba mpari uyu munsi. Rero nibankura kuri email oya ntago bazagukuraho. Reka nikoze kwa ndayishimiye tute tugaruka hano natwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Aha perezida ndayishimiye yavuze ko abatizera icyerekezo cy'u Burundi bakoreshwa na Satani. Ariko utarakomeza iyi nkuru uyu mugabo yabaze ofisi ya Satani ahantiri kugira ngo tuburetse gato aravuga inkuru nyinshi n'amatiku n'ubujajwa n'ibyo mu mihanda bakorera ku isibo. Aha wahita umubaza uti ku isibo urahaza ati ndahaza ati ni hano kinyahangaho ugakata utyo mu nyubako ihari niyumva uyu hari ikitwa indangahantu Satani akorera banza wumve cyangwa bakorerwamo na Satani. Yego perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagaragaje ko abatizera imiyoborere n'icyerekezo yahaye iki gihugu kuva yatangira kukiyobora tariki ya 18 Kamena 2022 bakoreshwa na Satani. Mu isengesho ry'ibikorwa by'ubugira neza ryabereye muri paruwasi Saint Mary Consola ndetse avuga ko perezida Ndayishimiye yavuze ko
Uburundi buri mu ucyerekezo kigana aheza nubwo buhura ni inzitizi nk'izo abayisiraeli bahuye nazo bava muri Egiputa. Uyu mukuru w'igihugu yavuze ko mu gihe Uburundi bufite icyerekezo cyiza hari na ababona hari akantu gato kitambitse mu nzira aziterambere. Aragira ati icyerekezo turimo hari ababibona nko kuva muri Egiputa. Ati rero abatizera iki cyerekezo bakorerwamo na Satani. Bakorerwamo yego ariko ntibakorera, bakorerwamo na Satani ariko bakanayikorera byose hamwe. Okay.